uri umunyamahirwe wofunguye iki kiganiro cya update trends, kubera yuko ufite byinshi ugiye kumenyera aha ngaha utaruzi. Bameze no kukubwira ngo nimba usanzwe wumva n'ibiganiro byacu nabwo uri umunyamahirwe, kandi gerageza no kuba wareka n'abandi nabo baba abanyamahirwe nkawe. Reka kwiharira amahirwe wabonye, basharinga nabo babashe kuba abanyamahirwe nkawe, kubera yuko ndabizi neza ko ni ikintu utazicuza kuba ufunguye iki kiganiro cyangwa se usanzwe ufunguye ibiganiro byacu, kubera yuko biba bikuyemo byinshi cyangwa se biba birimo ibintu byinshi bigiye bidasanzwe cyangwa se ubutaruzi mu buzima busanzwe. Aka kanya tugiye kuvuga ku kintu gitangaje, tugiye kuvuga ku nyamaswa itangaje ikomeye, buri wese yakiyumva ahita yumvamo gukomera kwayo. Iyo ukibona ifoto yayo uhita gukomera kwayo, iyo ucyumva izina ryayo uhita gukomera kwayo. Tugiye kubivugaho rero byinshi birambuye, cyangwa se ubuzima bwayo ibayeho uyifasha kuba buri muntu wese ayumva agahita yumva ni inyamaswa itangaje. Nimba muri kubyumva neza ubwo mwumvise inyamaswa ngiye kuvuga. Iyi ni inyamaswa bita intare cyangwa se lion. Iyi nyamaswa yitwa umwami w'ishyamba kubera ububasha cyangwa se n'imbaraga n'ubuyobozi bw'itsinda ryazo. Iyi ni inyamaswa ikunze kuboneka cyane muri Afurika y'Amajyepfo n'Amajyepfo y'Uburasirazuba, nko muri za Tanzania, Kenya, Botswana, South Africa cyangwa se na Namibia. Ariko bishatse kuvuga yuko n'ahandi zigiye ziri, nuko ahangaha ariho ziboneka cyane. Ahandi zigiye ziri nko muri Aziya, aho ni muri India ubwo, ariko ni nkeya cyane. Ariko no mu Rwanda zirahari, nubwo nyine iyo bagiye kureba ku ijanisha bashobora gusanga ari nkeya ugereranije n'aho ziri, ariko nyine hari n'ahandi zigiye ziri henshi cyane hagiye hatandukanye. Ubundi ibiranga imiterere y'intare, intare tugiye kuvuga physical appearance. Intare z'ingabo zifite ubwanwa bunini, bushobora kuba umukara cyangwa se bukaba bwa umuhondo biterwa. Intare z'ingore nta bwanwa zigira kandi ziba ari na ntoya kurusha ingabo. Intare zifite ibara rigana umuhondo cyangwa se umweru ukera, umweru nyine usa nkaho ukeraraye. Bikaba bizifasha, iri bara rikaba rizifasha kwihisha mu bihuru cyangwa se ahandi hagiye hatandukanye. Ingabo zishobora kuba zagira hagati y'ibiro 190 n'ibiro 250, naho ingore zishobora kuba zagira hagati y'ibiro 120 kugeza ku biro 182. Ibi ni ibiro byinshi. Uzarebe umuntu ufite ibi biro aba ari umuntu urakunoma, ntabwo aba ari normal, kuko usanga ari wa muntu kwa muganga bahora babwira ati gabanya umubyibuho, kora siporo, hindura ibiryo waryaga, nyine byinshi bigiye bitandukanye. Noneho tugiye kureba uburyo zibaho n'imibereho mu itsinda yazo, mu matsinda yazo. Intare nizo nyamaswa zonyine mu bisimba zibaho mu matsinda bita pride. Itsinda rigizwe n'ingabo hagati y'imwe kugeza kuri 3, ariko ugasanga ingore ni hagati y'5 kugeza kuri 15. Ubwo nyine nta tsinda ry'intare ribaho rishobora kuba ryagira intare z'ingore ziri munsi y'5, kimwe nuko nta tsinda ryabaho ritarimo intare z'ingabo. Ariko nanone ingore zigarukira kuri 15, ugasanga nyine harimo n'abana batoya bo bashobora ntabwo bagira umubare specific bitewe nuko nuko zibyara. Ubundi ingore nizo zica inyamaswa, naho ingabo zo zicunga umutekano w'itsinda n'ikiraro cy'ubutaka zibayeho. Ingabo zifite igitinyiro bituma nyine bizifasha mu kurinda umutekano, ariko bitewe n'uriya mubyibuho wazo, intare z'ingore zizirusha umuvuduko, uburyo si mu guhiga bikorwa n'intare z'ingore, mu kwica izindi nyamaswa bikorwa n'intare z'ingore. Noneho tugiye kureba ibiryo by'intare cyangwa se intare nyine zibeshejweho n'iki. Ubundi intare ni carnivore,
niba mubize nka za biology cyangwa se murabizi neza ko carnivore inyamaswa zirya nyama, ntabwo usanga izi nyamaswa zirya ibyatsi, reka niyo mpamvu ibi ngibi nyine bikomeza gukipinga competition iri hano ku isi, kubera yuko nimba Imana yaremye inyamaswa zimwe zirya inyama, indi iremye inyamaswa zirya ibyatsi, igira n'izirema zirya byose, kugira ngo bifasha nyine kubalansinga population. Inyamaswa zirya inyama zifasha kubalansinga population y'izindi nyamaswa kugira ngo zidakura ngo zibe nyinshi cyane, zikagira zimwe zigenda zirya. N'izirya ibyatsi rero zifasha kugira ngo zikomeze gukipinga ishusho nziza ku isi. Ibyatsi zirabirya bikareka gukura ngo bikore ibihuru. Ihene zigasanga zirya ibyatsi kugira ngo zirinde ibihuru, inka zikarisha, nyine hari inyamaswa izo nzovu zikarya ibyatsi kugira ngo zirinde ibihuru. Ariko Imana igahita irema n'izi nyamaswa zirya inyama kugira ngo za nyamaswa zariye ibyatsi zireka kuba nyinshi, usanga nizo zonyine ziri ku isi, bigende nyine bibalansinga. Mu nyamaswa rero intare zikunze kurya harimo impara, harimo zebra, harimo buffalo ni izi nyamaswa bita buffalo. Izi nyamaswa bazita ariko nuzi rero urabona sidi kwibuka izina ryazo neza mu Kinyarwanda, ariko nazigiranya inka z'ishyamba, ni nk'inka z'ishyamba zirya ihene iyo ziri hafi y'ikiraro cyazo. Rimwe na rimwe zishobora no kurya inyamaswa nini nka giraffe cyangwa hippopotamus iyo habayeho nyine amahirwe kuri zo. Ubundi intare zirya igikubitiro cy'inzara kugeza ku biro 30 mu masaha make. Intare ni inyamaswa zirya ibintu byinshi. Intare ishobora kuba yarya ibiro 30 cyangwa se kuzamura kandi mu masaha make. Rero mu buryo cyangwa se uburyo zica inyamaswa iyo zishatse kuzirya, zikoresha ubushobozi bwo gukorera hamwe. Ingore nyinshi zirazenguruka zigakumira inyamaswa, zikaba zabasha kuyitesha umutwe, zikayifatirana irimo hagati, zikabona uburyo ki bwo kuyataka cyangwa se uburyo ki bwo kuyica. Noneho cyangwa se zigakoresha imbaraga z'amaguru n'amenyo maremare. Zigira amenyo maremare cyane uburyo nimba iyateye nk'indi nyamaswa mu kaguru bigoye ko yayikika, cyangwa se niyo yakika ako kaguru gashobora kuba kavaho, cyangwa se ako kaguru kakaba katazigera kongera gukora ukundi. Intare ziriruka cyane kandi ndetse ziniruka neza, ariko ntabwo zibasha kwiruka igihe kirekire. Zishobora kuba zakiruka nka kilometero 80 ku isaha, ariko zikabikora mu gihe gito. Ntabwo ari ya nyamaswa ushobora kuba wava ngo irava mu gitondo yiruka igere ku saa 6, oya, yiruka igihe gitoya. Ya nyamaswa buffalo nayibutse ni imbogo. Nanishije nkuyibagirwaho gato, ariko ni inka y'ishyamba bayita imbogo. Rero mu bwenge n'imibanire by'intare, ubundi intare zifite ubwenge bwo gukorera mu matsinda. Ntago intare zimeze nk'abantu b'iki gihe, abantu banyamwigendaho. Ntago intare zanyamwigendaho. Iri ngiri ni isomo tugomba kujya dukura mu nyamaswa. Dukomeje kujya tubona inyamaswa nyinshi ari inyamaswa zikunze gukorera mu matsinda, ariko ugasanga abantu Imana yaremanye ubwenge burenze izindi nyamaswa zose, niyo bashaka kwiyomora ku bandi. Ugasanga umuntu ashaka kwiberaho nka nyamwigendaho, aba yumva nyine muri we wagira ngo arihagije. Oya, iri ni isomo tugomba kugenda dukura kuri izi nyamaswa. Bikaba bituma mu gukora mu matsinda kwazo bizifasha mu kugabanya inshingano ndetse no gutabarana. Ibi byana byiza ku bantu kuko dukoreye hamwe inshingano ziragabanuka, kandi no gufashanya bikoroha tugatabarana. Intare muri bwa bwenge bwazo biziha agaciro n'uburere ku bana. Intare nyinshi zicunga abana hamwe, zikorera hamwe, bikazifasha nyine kurindira umutekano abana, zikaba zakirinda icyaba cyashaka nko kubangiza cyangwa se kubagirira nabi. Rero uburyo intare zororokamo, ubundi indogobe zibyara
nyuma y'ibyumweru 14. Urabyumva? Intare z'ingore zibyara nazo nyuma y'ibyumweru 14. Ibyumweru 14 ubwo ngubwo amezi 3. Oya, amezi 3 n'igice, amezi 3 n'igice. Abana b'intare bavuka bafite amabara y'uduce ku ruhu, hanyuma akagenda abura uko bagenda bakura nyine. Agenda afite amabara y'uduce ariko bagenda bakura akagenda abura, agenda ahinduka. Noneho ubundi basigarana n'ingore mu matsinda kugeza babaye bakuru. Abagore nyine intare z'ingore zigenda zibaba hafi kugeza bakuze. Noneho rero uburyo cy'intare ziganira cyangwa se uburyo communication yazo bimeze, intare zishobora kurira zikumvikana ku ntera irenga kilometero 8. Murabizi niyo bavuze ngo intare iratonoma, ijwi ryayo rijya kure cyane, ijwi rikomeye cyane. Ariko kandi buriya ikindi mugomba kumenya, hatonoma intare z'ingabo gusa, ntabwo intare z'ingore zitonoma, hatonoma intare z'ingabo. Nanone intare zikoreshwa amajwi menshi: rugoma, gutenguka, cyangwa se guta insigane mu itsinda. Nyirumva ko zifite uburyo butandukanye bwa communication yazo buziranyeho, kuba zavuga ngo ese iyo twumvise intare iririye kure cyane haba habaye iki, yitontomye haba habaye iki. Nyine zifite uburyo ki zikomunika. Rero mu gihe zimara cyangwa se range nyine y'imyaka zishobora kuba zabaho ku isi, ubundi mu buzima busanzwe cyangwa se intare ibasha kuba yabaho imyaka 10 kugera kuri 14. Ariko muri za ntare, izo ni za ntare ziri expose hanze, nyine zifite competition, zirukanka zigiye zite. Ariko za ntare zifunze ziri mu bubiko cyangwa hamwe bita muri zoo, zimwe zigaburirwa, zimwe zigira ite zitabwaho, zibasha kuba zabaho hejuru y'imyaka 20. Noneho rero ikintu intare zitezweho n'ibidukikije cyangwa se role ziplayinga mu bidukikije, ubundi nyine nababwiye ngo zidufasha mu kugabanya ya competition nyine ituma izi amaswa ntoya nyine zitaba zabaho nyinshi ngo zigwe ari nyinshi cyane, kubera ko intare n'irya nyama zitunzwe n'inyama. Rero muri kwa kuzirya bidufasha mu kugabanuka. Ugasanga nyine nimba iri ihene ziragabanutse, nimba nyine wenda ugasanga ntabwo zari zikomeje zikaba nyinshi, izo nyamaswa ntoya ntabwo zazabona ibizitunze. Ariko izi nyamaswa zirya inyama zifasha mu gukipinga balance yazo. Ariko intare zirimo kugabanuka kubera ubutaka bwo kubamo, ubuconco bw'abaturage. Ugasanga kurasa intare n'abashumba, nyine kuraswa n'abashumba igihe ziriye amatungo yabo, nimba ziri hanze ugasanga niba zimuririye inka cyangwa se zimuririye ihene bakazirasa cyangwa bakazica, cyangwa se mu kurobanura inyama no kwangiza urusobe rw'ibinyabuzima, bitewe nuko nyine ntago zirya inyama zezo zose. Ubwo rero hari ukuntu zishobora kuba zabura ibyo zirya, ugasanga bitumye zipfa cyangwa zikicwa n'inzara. Ariko nanone buriya impamvu abantu bakunda intare, buriya abantu bakunda intare zigira imbaraga ndetse n'ubutwari. Nanone uburyo zibana mu matsinda biba biryoha ijisho, nyine bituma abantu bazikunda. None ubwanwa bw'ingabo butuma nyine zigaragara neza. Uzaya abantu benshi bakunda intare, harimo nk'abo nzi usanga nyine bakunda intare nzi neza. Ariko nanone usanga bayikunda kuri akuntu nyine igaragara neza, buri bwanwa bwayo, physical appearance yayo nyine y'uburyo igaragara, ugasanga ikurura ijisho ry'abantu. Noneho uburyo bwazo bwo guhiga bwagutse kandi butangaje, nyine bazikorera hamwe mu guhiga
kwirukanka kwazo nyine ugasanga bikomeje gukurura abantu, bikomeje gukurura amarangamutima y'abantu bigatuma abantu bazikunda. Ubwo bwari ubuzima twari turi kureba bw'intare uburyo kibayeho. Akanya ukomeza kugenda wumva nyine ngo intare ni umwami w'ishyamba, ariko ukaba utazi ngo kubera iki. Buri intare ni inyamaswa ikomeye, ni inyamaswa ifite igitinyiro. Ibaze ko intare ni ntoya ku nzovu, ariko intare nyine ikaba yitwa umwami w'ishyamba. Buriya ngo intare iyo itontomye ishyamba rirakangarana. Wumve ko hari n'ukuntu igikoresha iyi trike mu guhiga, ikaba yatontoma udusimba twari twishe tukaba twavumbuka, bikorohera intare z'ingore guhita zidufata cyangwa se zitwataka. Intare itontomye iba ifite ijwi rikomeye cyane ku buryo ki ishyamba ryose rirakangarana. Ibi rero ni ibintu tugenda tubagezaho bigiye bitandukanye, ariko nyaboneka nudakora subscribe ku ikiganiro cyacu. Nimba ucyumvise utari warakoze subscribe, nudakora subscribe ushobora kutazigera wongera kugira ikindi kiganiro cyacu ubona. Ubwo rero ndabizi neza ko ikiganiro gishobora kuba hari amakuru yandikirwa utaruzi. Kora subscribe rero kubera yuko hari n'ibindi byinshi uzabona, ariko nutayikora ushobora kutazigera wongera kubona ikiganiro cyacu. Murakoze.